What's up, my people? It's your girl Sandra Ishimwe, and you're watching Cineset. Umeze neza. Ya meze neza. Ako gaseko se ni ibyo ngibyo gusa. Oh, ya. Ni iki kiko nabyutse neza? Nta kibazo mfite sa. Sinari mba ngomba kwegumana. Ah, okay. Urasa neza. Wambaye akantu keza. Na wambaye neza. Wakaguriye. Nagiye ndabibuka. Nimba uri mu mujyi, ya. Nimba nibuka neza. Urasa kweri. Mireille, wenda hari nk'umuntu wenda ukubona gutyo muri sinema ndatekereza iyi ngiyi ndumva niba ntibeshye nta yindi ndi yambere ndakubona oya hari izo nagiye nkora ariko ntabwo ari nyinshi mbanza ari nk'ebyiri nimba nibuka neza wenda wagira amagambo make icyo wibwira ku banyarwanda kugira ngo barusheho kumenya Mireille ni muntu iki amazina yanjye ni Igihozo nshuti Mireille nkaba muri filime indoto nyina nitwa Fiona ndi umunyarwandakazi ntabwo urashaka ntabwo wubatse oya ntabwo nubatse kugira ngo uri single yego so no boyfriend nawe eeeeh ikibazo ndagutse umva rero kuko harimo ubona ugitangira bwa tisha ibintu ugiyemo ntabyo uzi nyuma y'ukwezi akaba aguhamagara ati wamfashije ntabwo ushobora kuvuga uri single abahungu bose bakata bavuga ati ngewe nakwiyaminiya nagenda kwa Mireille mufite crush umuhungu wenda uba wumva wowe Mireille umuhungu ubona uko avuga ati mana uyu nyine ni we I wish ni umuhungu uba umeze gute buriya umuntu wese agira ibyifuzo byiwe ariko ntabwo njya nshyiraho limite mvuga kuko nta muntu uba umeze nk'undi ntabwo umeze nkanjye nanjye simeze nkawe so mvuze ngo ndashaka umuntu umeze nka Sandra ntabwo nabona umuntu umeze nka Sandra ahubwo hari ibyo undi muntu aba afite byo byihariye ushobora no kumukundira ukagira n'ibyo wakundira Sandra ntabwo nyakiraho imyuga ngo kumubona ameze gutya wenda reka tureke wenda kugendera wenda kuri physical appearance wenda umugabo kuri wowe ushobora kuvuga ngo umugabo unakwemera kuko umuntu ashobora kukudraga bari wenda umuntu umwe babiri batatu bane batanu baza mu buzima bwawe bagenda ariko hari nk'umuntu ubona ukavuga ngo uyu nguyu we namwemera bitewe n'imico ye bitewe wenda n'uko ubona imitekerereze ye imeze aho reka turasimbuke hanyuma Mireille ni umukobwa wakuze ameze ati se ni umukobwa wakuze afite inzozi zo kuzakina filime cyane umukobwa wenda wakuze afite inzozi zo kuzajya kwiga yabonye scholarship mu buto bwawe wumvaga uzaba iki wumvaga ubuzima bwawe bufite ikihe cyerekezo nkiri muto cyane ntabwo ibintu bya sinema nigeze mbitekerezaho cyane ariko ngeze nko muri segonderi natangiye kujya nicara mu rugo ndikora amafilime nkajya mbwira mama ati ariko umunsi umwe nanjye zamara ndi gukina filime ujye wicara mu rugo ndebe so ngeze nko mu myaka 13 nibwo natangiye numva yuko nshaka gukora ikintu cyitwa sinema numva ngikunze cyane najya ndeba umuntu ukuntu ari kubikora nkavuga ati kabisa uriya muntu aranyisipiye nanjye ndumva nshaka gukora ibyo byaje ukuze wenda urugendo rwo kwinjira muri sinema kuri wowe byaje ngute se byatangiriye ku ndoto cyangwa se wenda ni izindi porosesi wenda wagiye ujya mu yandi mafilime wenda mwe aramenyekana se cyangwa wenda andi ntiyamenyekana byatangiye ngute urugendo rwawe hari n'ayanga gusohoka hari n'abura ukazarindira ngo bayisohoye ugaheba ndabyibuka njya gutangira sinzi nimba ari imeri nabonye bari hari ishuri rimwe ryigisha acting gufotora gukora video producer ibintu byinshi nabonye imeri yabo bari kuvuga nyine ngo ufite casting njye njyayo nzi yuko bashaka abakinnyi kombi bo babikoze bashaka abanyeshuri ngo baze babigishe tujyayo badukoresha iyo casting ariko bashaka abanyeshuri naho nahereye tugenda turiga baduha training y'amezi atatu
So umwe acaha ndacaha njya kwihigira. So naho nahereye nkajya menya narama casting nkatendinga ngatsindwa. Bahaba ama shooting mugakora ntizisohoke. Kugira ngo wenda winjire muri filime reka wenda mere kuri filime indoto uzwimo nka Fiona ufitemo na role itoroshye nini cyane kugira ngo wenda winjire muri mu ndoto casting yayo ndumva barakoze casting call yego yes ujya gukora casting yo mu ndoto wumva gumeze se wowe wihagamerwe ko biri bucemo casting y'indoto ari goye yanateye ubwoba kubera ko ntago wajya ahantu usange y'abantu 400 bashakamo abantu 25 bumve kuri bupasing imwe irangire bapange ya kabiri yari igoye ku buryo nageze ndavuga toke nimba ari ibyanjye bizaza nimba atari ibyanjye njye nkora icyo nkwiriye gukora nyikora neza ahamagara ya kabiri kumva ya mbere iyo wayitambutse guhamara mu ya kabiri ufite amahirwe nka 50% utangiye gukina mu ndoto ni filme itoroshye buriya filme ica kuri televiziyo Rwanda televiziyo y'igihugu nyine utangiye guca urumva warebwaga n'isi yose hari abantu baba bayireba online hari n'abayireba kuri RTV iri gucaho direct nizihe feedback wenda duhereye muri famiye mu nshuti zawe utangiye kwirona kuri screen nizihe feedback wagiye ubona ziza ari ebyiri wo kubwira ibyo urimo se byiza ni ukubwira ati ni byiza ariko hindura iki kadore kuri negative negative bahita batangira kubwira ati ibintu ugiyemo zicuza ibintu ugiyemo ntacyo bizakugezaho wakize ukarangiza amashuri akagenda ukapurayinga ukakubura akazi nk'akandi ariko ntabwo bibuka yuko natwe kano ari akazi tuba turi gukora kuko ntabwo tubyuka tuje gukora ubusa sibyo baguca intege pe famiye zikaguhamagara ibintu urimo ni bibi n'uburaya bizakugisha imico mibi banywa amatabi bifata n'abakobwa babakina iki babambaye ubusa cyangwa ati no kara ni akazi nk'uko ubyuka ujya mu biro nanjye mbyuka nza mu biro byanjye kuko afite ibiro byiwe wenda ibyo ngibyo wenda umaze kubona izo commentaire cyangwa se ayo magambo wagenda kubwirwa ari negative nyuma hari icyo wenda byahinduye ku myumvire y'abo bantu yego kubera ko iyo uzi icyo ushaka ukora uburyo bwose bushoboka kugira ngo uzereke ba bantu yuko bibeshya so njye nicyo nakoze naravuze ati uyu muntu nimba ari kuvuga ngo ikintu ndimo ni kibi reka mwereke ko yibeshye ku buryo nawe ubwe nyuma yaguhamagara ati nanjye ndabishaka nanjye bankuriye kuko hari nk'ubona ugitanya avuga ati shaka ibintu ugiyemo ntabyo uzi nyuma y'ukwezi akaba aguhamagara ati wamfashije nakinjiramo noneho akajya agira ngo ni n'ibyawe kubera iki abone ntiwacitse intege kuki ndi kumubona uyu munsi ndi kumubona ejo akajya agira akagira ngo ni ibyawe nanjye wamfashije hari icyo baramuhinduye barahinduye mayindi yiwe ubwo si umwe uwo ni umwe wamenye hari n'abandi nabo batabashije kukugeraho baba byifuza ndacyari kuri sinema hari filime kugira ngo nyibone nari ndi ku mutipe umwe nyine ujya usohora ibintu byinshi ibintu byihishe donc arebwa n'abantu benshi hano mu Rwanda ariwe de cat nabonyeho agatrailer kawe n'umutipe ngutya w'inzobe nahise urumva nge natinze kubona ko isohotse nyine ndayireba ndavuga wow nyine ni ibintu bitamenyerewe ni ibintu abantu benshi hano mu Rwanda baba actrice cyangwa abatrice batinya iyo ukinye scene nk'iriya ni iki kintu kikuza mu mutwe ese nta kintu kikuza mu mutwe wenda ngo gitangire kukubloka utangire kuvuga ngo oh hano nshobora kuba narahubutse ese ibi bintu ni izihe ngaruka bizagira donc ntabwo ujya utekereza inzira iri negative way reka rero mubwire sandra buriya iyo nabyutse nkavuga ngiye gukina mba nje mu kazi kanjye so ntago mba mvuze ngo nje mu cyo mu bihundi runaka kuko harabyuka bakawujyamo mba nje mu kazi ikibi ni uko naba narakinye sendi nk'iyo ngiyo n'ubundi mu buzima busanzwe wenda akaba ari ubwo buzima niberamo
oya mba narayikinnye kuko nakazi ndayikina birangirira cyo no gusanga no muhungu wayikinanye nawe yose yo kuba mwakisenga byarangiranye aho ngaho mwari mu buremura akazi bikarangira kuba natekereza ngo hari negative side wenda mfite muri mind yanjye cyangwa ku bandi bantu iyo ndi muri film nago nita kuvuga ngo umuntu ari kumfata nabi kuko burya nagabano sa kwakira kimwe niyo waburirimba gospel niyo wabura pastor nagabano sa kufata kimwe sogeza jambo ry'Imana yego akora umuntu cyaraka avuga ati uriya ukureho ariko warakomeza nange ni kimwe ndi kubikora kuko hari uwo nshakwigisha ntago ndi kubikora kugira ngo hagire ikindi kintu kandi ikindi ni ibintu bibaho ushobora kunseka ngo nabikinnye wowe ukakata mu gitondo buri gitondo ubyuka ariko kazi uri gukoramo hariya kuko wambaye wenda uwo mwenda muremure wikwije n'iki bakavuga ngo mirenewe ndi mu kazi karangiye ntakindi wenda ntabwo ujye wumva ko iyo scene wakinnye wenda ngo tinye hari abantu babaho nyine ngutyo akavuga sinshobora gukina iyi scene kubera ko hari ubundi buzima nzubaka ejo n'ejo bundi se cyangwa wenda umupartner wawe tutagendeye kuri single wenda ugatekereza ukavuga hari umuntu ushobora kuzaza nabi nkundire wowe wumva nta kintu bikubwiye kuba yaza agatangira wenda kuduta kuri ibyo bintu wagiye ukora ayo masene wagiye ukina icyo kibazo rero abantu bajya bakigira bari hanze ya sinema kandi njye burya ntago njya ngishyigikira impamvu nagishyigikira ni iki ni iyihe uwo muhungu ubuje afite akandi kazi akora kuki njye ntamuhagarara imbere mbwira ataka akazi kareke mwubahira ka kazi nanjye nimba ashaka kubireba nzamuzana ati ngwino ureba akazi nkora nakangaka ndagakora ngataha ikibi ni uko naba ngakora ba bantu ngakorana nabo tukongera tugatahara tugakomeza bya bintu mbaka arakazi ni akazi kuko nk'uko nkora n'abahungu ni nk'uko nakora n'abakobwa kuki nta mujaje ngakorera abakobwa bakora nawe ntangere ntabwo ugomba kunjanje gakorera mpamvu so ni akazi nk'uko nawe ari mu kazi hanyuma ni ikihe kintu wenda sinema wewe iyo wifashe wenda ukavuga ngiye Mireille nko mu myaka icumi muri sinema nifuza biramutse bigenze neza Imana ikamfasha nifuza kuzaba ngeze kuri uru rwego nifuza kuzaba ndi umuntu runaka nifuza kuzaba mfite ama projet angana gutya mu myaka icumi wibona nka ngute nka Mireille muri sinema mu myaka icumi fite gahunda yo kuba niyo naba nyikinira mu Rwanda ariko noneho naranambitse nkaba nava hano ngakinira ahandi kuko icyo gihe iyo uri kuvanga agakinira ahandi umuntu wese avuga ati uriya mukinnyi waje hano mu gihugu kinini iki so bituma bamenya na cya gihugu cyawe yuko hari indi mana gifite yego so biba byiza cyane rero kuko iyo gahunda niyo mfite nzajya nyikora ariko nkazamuka nkagenda step ava mu gihugu cyanjye nkajya no mu kindi gihugu ni izihe hode udashobora gukina tuvuge wenda hano mu Rwanda muri filime nyarwanda muri sinema nyarwanda ni izihe role udashobora gukina ukavuga izi ngizi n'izi cyangwa se zose nazikina kuko ni akazi hari abantu bihari imiti akavuga oya hari izo ntakina bashobora gushiramo nk'igipupe uwo akajya kubwira ati sinzi ko muzabyeditinga njyewe I can do this role yo kuba bambwira ngo ngiye gukina nambaye ubusa role yo kuba bambwira ngo ngiye gukina nerekana ko ndi guhavinga sex n'umuhungu biri rero nyine role zombi nazikina ubusa uvuga n'ubuhe hari ubusa wenda kuba uri nko kuri piscine bikini cyangwa se wenda uri muri chambre n'umutipe uranagara ubusa uri kuvuga ubusa buri buri yego wenda tuvuge ugiye mu bihugu by'amahanga ugize amahirwe ugiye muri Hollywood baragukastinze baravuze ugiye gukina hod uri mu buriri n'umutipe wenda ibi byo kuvuga ngo guhavinga sex filime z'urukuza sonizo wenda ibyo zoho yareka zivane uri guhavinga sex n'umuntu hari n'ukuntu wenda njya numva ngo bijya biba ngombwa nubwo batabyerekana ariko sometimes biraba ugiye muri Hollywood baragukastinze bakubwira Mireille wabonye amahirwe yo gukina muri iyi filime ni filime izwi urabona ugiye gukina n'abastari bakomeye urabona ko rya zina waharaniye hari aho rigiye kukugeza ese iyo hore wayanga iragoye
ryazinyo rarishaka ariko nanone rorera eh narore ubonye fifth shades iri awakin okay nafimi tuma nago nayi kina singubeshe pe uziba byonyine babakuyemo ubona ubusosose iri nago awakin bavuga ati Mireille wageze muri Hollywood utabyemeye uratega indege usubiye mu Rwanda ubyemeye uratsindira tuvuge miliyari y'amanyarwanda ariko ntabwo nayikina ariko ni ikigeragezo cyangwa babimenye uri kuri tele sinzi ariko ni ikigeragezo ok reka rero twikomereze wenda mu buzima bwo hanze ese Mireille mu myaka icumi of course turi abakobwa uba wumva nta pressure yo gushaka buriya rero ushyize kuri pressure wasara burya ibintu bizira igihe cyabyo impamvu ngana ibintu bizira igihe cyabyo ntabwo nzi ko naba nicaye hano ndi kumwe nawe naba nicaye hari kamera biri imbere yanjye ibintu byose bizira igihe cyabyo uramutse ushatse cyangwa se ukabona umutipe uvuga ngo w'inzozi buriya buri muntu wese afite umuntu w'inzozi ze akaza ukabona yujuje ibintu byose ariko akakubwira ati ibi bintu bivemo aba yarakumenya ubirimo so ikintu kibaye cyangwa icyo muraganira muraganira bishoboka ko aba ari umuntu wawe ukamwereka uburyo ari akazi ukamwereka uburyo bikunze kandi noneho ugashakisha uburyo bwose akwizera kuri ibyo bintu urimo so bigusaba izindi mbaraga bigusaba nyine kumubikamo icyizere kirushijeho kugira ngo asapotinge kariyeri yawe ufite mama na papa mfite mama wenyine mama wenyine mama wawe yakubonye kuri sikirini kuko buriya ababyeyi baba mama cyane cyane basapotinga abakobwa babo akabona amasaha ageze y'indoto ni irihe jambo akunda kukubwira yakurebye kuri sikirini tuvuge filime irarangiye naye magambo akunda kubwira ngira mama buriya wicecekera yivugira amagambo make yivugira make arayireba akigendera ahubwo iyo bukeye yagera mu kazi bamubwira ngo agaruka noneho nawe akahita yisanzura yirekuye ariko ubundi arirebera akajya kwiryamira ahubwo ndindira umunsi ukurikiyeho yaje avuye nko ku kazi bamubwiye umukobwa wawe niba icyo akunda kukubwira araza akambwira ati eh hari nk'iyaciye ejo bundi nambaye agasome eh bahoze bambwira ngo usume bakujyanye mu cyumba bagenze gutya nkamusebereza ati se ko nta kintu wavuze ejo agahita areba hirya akicecekera ariko ubundi iyo biri kuba direct cyangwa icecekera ahubwo akarindira abandi bamusajije akabona noneho kuvuga gukina rero mu ndoto uri Fiona uryamana na George wenda sinavuga ngo umukope cyangwa umu ex umu best friend wawe umusize muri class wenda ntabwo mumeranye neza nkawe nka Fiona ndi kuvuga mu ndoto kuba uryamana na boyfriend w'umushuti wawe wumva nta rubanza biguciye shabura ka Fiona rero ni akana kabi ni ukuri kuna ari akana kabi ariko ibaze gusiga umushuti wawe muri class ukagenda uzi ikibazo gihari papa we bameranye nabi kubera umuhungu ubundi wowe aho kugira ngo umuganirize ahubwo ni ukubyicira rimwe kuko ntuzi ashobora kwihagararaho ngo aramwanze aho ku mutima akimukunze buriya ka Fiona ni akana kabi cyane kandi wenda n'umukobwa nawe nta kibazo mufitanye nkawe iyo wicaye wenda ukareba iri aho wowe nkawe nka Mireille ni irihe jambo wabwira abakobwa batekereza kuri kuba ufite umushuti wo kugira ngo mube hafi cyangwa se wabwira abasore bameze nka George kumva yakina abakobwa kuba yumva ataba bored kuba yumva atafata umwanzuro nk'umugabo ahubwo we agashaka gukemura ibibazo yongeraho ibindi bibazo kuko urumva nubwo nawe wemera ariko George ni ukubanza akomeza kugufasha niki wabwira abantu bameze nka Fiona cyangwa nka George ku bantu bameze nka Fiona buriya Fiona yabanje gukunda George cyane mbere y'uko anabibwira Mimi akenshi abantu bameze nka Fiona iyo wa muhungu noneho aje niyo kuko urumva akenshi n'ubundi ntabwo agaruka ariko amukunze ahubwo agaruka ariko noneho aje kwimara za stress yatewe n'uwo wundi akunda buriya abantu bameze nka Fiona baba basaba kongera gutekereza bwa kabiri aho kuki bwa mbere namubwiye ko mukunda akanyanga akaba aje ubungubu harimo ikibazo bivuze ko ntabwo ankunze hari icyo ashaka abantu bameze nka George rero nabo baba
ntago kwimara umujinya cyangwa icyo ari ukwihimura kuko hari igihe ubikuramo n'izindi ngaruka mbi kuko buriya kenshi ntago kubabara cyangwa kumva yuko ikintu cyakoze mu mutima n'umutwe bisaba yuko uhita ufata undi mwanzuro utari mwiza kuko buriya George ntago ari uko ari kubikora ko yishimye akenshi aba ari kubikora kubera kagenda afite mu mutima mu mutwe akavuga ati nanjye reka nkore ikintu nk'iki ngiki kubyo yumva noneho oke nanjye ndacyari umugabo kubera ko ikintu nk'iki ngiki umukobwa namenya twakundanaga ahita avuga ati gukina mwanzu yicuze kandi wenda arimo kwihemukira wenda reka wenda tugaruke ni irihe somo buriya muba muri gutanga kuko abana benshi b'iki gihe abakobwa cyane cyane bakunda kumva akarimi karyoshye kuruta ibindi byose wakita kuba umuhungu amubwira nk'ubuze napfa ndagukunda uri mwiza agashikwa n'utwo tugambo nicyo wabwira abana b'abakobwa kuko ibyo bintu ni ibintu byeze yego ari amagambo ikiremwa muntu cyose gikunda kuyumva mbere na mbere icyo umuntu yakora wenda ni ukuyumva aho kanatekereza kabiri cyangwa ukarebesha amaso yawe kubera ko nanone ureba uburyo umuntu ajemo nimba tuvuge nk'urugero kuri Fiona nimba umuhungu nambwiye ndamukunda akarengaho akambwira ko akunda umucuti wanjye kuki ubu bitameze neza nyuma y'umunsi mwese amamagara ahaye amagambo ari kumbwira ntabwo ari ukugira ngo agire ikindi kintu ageraho kandi niba amaje kuyakubwira umunsi akahita noneho ashaka ngo muryamane bivuze ngo ntago ariwe watekereza arashaka kwimara akavuga afite umutwe na stress ni iki wenda ni izihe ngamba cyangwa se ni iki kintu uba wifuza ko cyakongererwa mu rubyiruko cyane cyane mu buryo bw'imitekerereze twarushaho gutekereza kuruta ibyiza cye cyangwa ibishimisha imibiri yacu cyangwa se ko akunda abantu bavuga ngo tujye gutwika tujye kuryoshya cyane cyane no mu ndoto tumukunda kubikina iyo uri kumwe n'uriya mu best friend wawe wundi w'inzobe ni ikihe kintu urubyiruko ubona kirimo kutwangiza kurusha ibindi tugendeye ku bintu bya ambiance urumva birimo kudutwara ubwenge umwanya no kutitekereza no kudatekereza ejo hazaza ibyo ngibyo bikatuviramo no kuvuga ngo n'ubundi nta myaka ijana nta gikwe ubona ari iyihe bad effect bizatugeraho mu myaka iri imbere turi kuryoshya cyane kuruta uko hari akamaro kanini turi kubaka kugira ngo bibe byagabanuka ntabwo twabikata burundu ahubwo twashaka noneho uburyo twabinyuzamo tutabangamye nanone yambiyanse bari barimo tuvuge nimba bakunda sinema ushobora gufata aba bantu bayikora bakunda wenda Nadia ukina muri bakunda ibyo hejuru nako bakivura Fiona nimba ntabwo wenda bavuze ngo akagari cyangwa umudugudu runaka bakoze inama y'urubyiruko babasha kujyayo ariko uwo munsi bavuze ngo Nadia yajeyo cyangwa George yajeyo cyangwa Mimi yajeyo cyangwa Fiona yajeyo baza bakaba ahubwo babicisha muri ba bantu bahora bareba bakunda bakaba aribo babasha kubigisha bya bindi babona muri filime noneho bakaza bakanabyigisha mu buzima busanzwe njya mbona yuko hari icyo byagenda bigabanyaho gake gake kuba bafata abasta bakajya kuri tele bakagenda kuko urabona nimba muri sinema turimo turabigishirizamo ariko tubigishamo hari nanone natwe ibi twabajije gukoramo si byo ariko icyo kintu cyo gikozwe cyaba ari sawa kuko ntabwo wamutumiza ngo azi akoresha ako kantu yaza akamwigisha ejo akaza ejo ndakaza ukamwereka yuko nawe ubwo buzima burimo ariko nubwo burimo ushahano ukagenda neza kuruta ukore ko ambiyanse ukamubwira ati nanjye ambiyanse ndayikora ariko sinyikora amasaha 8 nyakora imwe arindwi nkakora kandi ni akazi mba ndimo ntabwo mba ndimo na ambiyanse runaka kuko hari abazi ko tuza kuri sete twiryohereza ni iki wenda wabwira abana b'abakobwa cyangwa se abana b'abahungu nk'abana bakoresha ubuto bwabo se cyangwa reka tuvuge ubwiza kuba imyaka yabashuka wakumva ko kubaho nyine agomba kubona ibyiza ariko atabivunikiye cyane cyane nk'abakobwa urumva sinema hari sinema se cyangwa ibindi bikorwa runaka kuba wajya mu muziki ni ukwihangira imirimo urimo gushakisha ubuzima ni akazi nk'akandi ariko hari abantu baba bavuga ati biriya bintu aho kujya mbijyemo
hari amagambo menshi avugwa mabi hanze yabyo reka wenda ngira izindi nzira zitari nziza ncamo yego zimwe batazamenya zimwe batazavuga ko batazikomegeza yes ako babonetsa neza inyuma niki wabakangurira kuko urumva hari ubuzima urimo hari ubuzima wifuriza urundi rubyiruko kuba rwakwinjiramo kuba bashakishiriza hiryo no hino aho kugira ngo bajye mu ngeso mbi urumva ukoze icyo kintu rimvuze mbere cyafasha kumande kuri ibyo byombi ibyo igisubizo cyaba kimwe kuri ibyo bibazo bibiri ati gute urumva nimba azi ngo aya uriya muntu wagiye gukina ntabwo yavunitse ashaka ko yabagiye gutya kunyuma ashaka ko hari ikindi kintu ajyamo muzane kuri seti rimwe yes azarebe ukuntu urwo nyine director ukuntu urwo nyine nandi abone yuko nawe wavunitse kuko hari umuntu ushaka kuvuga ati sha ntabwo yarambeshye ntabwo ari sinema yonyine aya reba ukuntu yambara reba kunasa ejo mu gitondo agasanga uri kwitwa avuga ati ha shobora kuba wenda avamo hariya kugira ngo yerekane ko ari cyakora ariko nyuma yaho ariko uje ukamwereka ati mbigenza gutya nkora gutya nawe yagiye agendawe ahindura mind bisaba ko wamubwije ukuri gusa mbigenza uko nanjye nkora iki ngahembwa ukamwereka yuko ugomba kuvunika kandi ukavunika nta muntu wabonye ari nyuma ko wavunitse nawe yagera akakumva ko hari abakobwa muri sinema cyangwa se no hanze ya sinema no mu bindi bintu kuko abafite icyo kintu nka adress ariko afite ahandi hantu akura ubwo bushobozi harenze baba hari of course bitwaza akagiye akavuga invite address nubwo hari ya rumva ni ibintu mvunikira ariko hanze y'ibyo nibyo hari ahandi hantu njya gukura ubuzima niki wamubwira nk'uwo mukobwa utekereza ngo cyo hari usanga afite yanjye so kuvuga kutanyurwa akawenda yaba yaratangiye imbere nta kazi afite ya kabona kumva ashaka kujya kuri step indi nimba mfite akazi munsi kamemba wenda 20 ku kwezi ah nadiye munsi yaguze phone nshyashya nanjye ngomba kuyigura so agashaka kujya kuri step indi yahura n'undi muntu ari ahanze agasaba ngomba kuva kuri ya step nadiye ariho nkajya ku yindi urumva abafite icyo kintu kitwa kutanyurwa kandi ubundi yanyuzwe agakomeza agakora yagera kuri za step zo ashaka kuruta uko ashaka kuhita yigera mu masaha 28 gusa aho harimo akabazo ko kuba yaba atanyurwa ubu ngo wayifite nyine hanyuma ubumuntu kuri wowe ubusobanura ngute y'umuntu wavuze ubumuntu kirakomeye cyane ubumuntu ni ijambo rinini mu magambo make ubumuntu wowe umuntu avuze ubumuntu ubyumva ute cyangwa ugiye kwisobanura ukavuga ngiye Mireille nifite ubumuntu ndabizi ne ndi sur ko nifitemo ubumuntu ubwo ushatse kuvuga iki ubumuntu mvuze ngo ngiye Mireille nifitemo ubumuntu nabitanga wenda nk'urugero ubundi munavuze umuntu muri sosiyete bisanzwe kuba ari kubana n'abantu kumenya inshuti zawe uko zimeze and then kuba nyuma yaho maje kumenya uko zimeze nyuma yaho uko ziki ndakeka nayo magambo make nabivugamo simbizi nimba nagerageje simbizi gusa ni ijambo rinini hanyuma ukunda kureba football yego ukunda football hano mu Rwanda ufani iyihe ekipe Amavubi Amavubi ni ikipe y'igihugu ntarumva utayifata nyuma yayo mfana APFC babiri gusa oya basoma ubuse kuko uri umufana wa peri hanze sufaniki nayo ndawureba nyine ariko ukunda umuziki yego hano mu Rwanda ni inde muntu ujya wicara ukavuga agisohora indirimbo kibibona ko yasohoye indirimbo kata wiruka kuri YouTube Bruce Mayer ni indirimbo y'ubukunda cyane muzo yamaze gusohora iheruka ni katapira katapira ubuse ubuzi nka relax zaye numbwira kuririmba ndakunyiye oya niba bivuga mu magambo niba bivuga mu magambo kama katapira okay hanze y'u Rwanda okay nawe
Nawe? Ah, okay. Ubuse. Mbende yigiye kukubaza aho ngaho. Ukunda kubyina? Yego. Ukunda kubyina? Ni iki kintu ukunda gukora wenda yivuze ngo ngiye gusohokana n'inshuti zanjye ukumva uri interest? Hari ukuntu nyine inshuti zawe ziguhamagara ngwino tujya aha ako kumva hari iki? Bakaba banabizi neza Mireille hatari iki, hatari bukorwa iki, ari bubihirwe cyangwa se nta n'impamvu yo kumuhamagara. Ni iki kintu ukunda gukora uri kumwe n'inshuti zawe? Kugenda rero turi abakobwa tukisanzura. Ubwo nyine nimba umwe avuze ati munsi ndaza kubohokera hano nibyo nta kindi ntabwo ari ukubyina cyangwa ubona just tukajyana tukaganira nta kindi kiba kiri special. Wenda ndagira ngo wenda turimo gusoza nk'ikiganiro ugire nka social media zawe ubwira nk'abadukurikiye abakunzi bawe abanyarwanda muri rusange kugira ngo barushe kugufollowinga. Hari nk'umuntu uvuga ati Mireille naramubuze mukobwa namukura he, ese nakurikirana ibikorwa byiwe hehe? Iyo ndi gukoresha cyane Instagram ni igihozo nshuti bifatanye. Igihozo nshuti bifatanye. Niyo yonyine. Twongera kugushimira, wasaga neza, wambaye neza. Ubutaha n'ubundi tuzakomeza tugutumirana, turacyafite byinshi tuganira. Mwakoze rero gukurikirana ikiganiro cyacu. Hari ijambo nkunda kubaza, hari nk'ukuntu hari ijambo umuntu aba akunda kubwira abantu cyangwa se aba yumva yabwira imbaga nyamwinshi y'abantu, ijambo rikomeza se, ijambo ry'ubwenge bitewe wenda n'uburyo bifata, ni irihe jambo wabwira nk'abanyarwanda muri rusange? Ijambo turi gusohoza ushobora kubwira ati ndabakunda se, cyangwa nifuza ko buri muntu yamenya gutya na gutya. Icyambere na mbere kuba nicaye aha, kuba santra yicaye aha ngaha ni ukubera bo. Icyo cyambere tubashimira ni ukubera ko bakomeje kudushyigikira, kubera ko ntago umunsi washize ariko sinema yari imeze, ariko kuri uyu munsi iri kugenda neza, bivuze ko n'umunsi uri imbere ejo umunsi uzaza niho bizakomeza bizamuka. Ni ukubera abafana dufite muri ndakomeza kubashimira cyane ko bakomeje kutwereka ko badushyigikiye. Ikindi ikindi zakitubwira ubutaha, mwakoze rero kuba mwakomeje kudukurikirana. Twongera kubabwira mukore subscribe, share, likes na commentaire zanyu ziba zikenewe. Mutubwira hari n'ibibazo wenda uba ukeneye kubaza Mireille, wenda njye ntabajije ushobora kumanuka muri commentaire ukabitwandikira. Nongera no gushimira team nini twakoranye uyu munsi kugira ngo ikiganiro cyacu kize kimeze neza. Nongera no gushimira Noella Fashion Boutique arimo kurushaho kutwandika neza no gutuma dusa neza. Nongera gushimira abanyarwanda muri rusange, turabakunda, mukomeze mudushyigikire, ndetse na sinema nyarwanda muri rusange. Ciao, na ubutaha.